Muri politike kugira ngo abantu bakwemere banakumve cyangwa se ubuyobozi bukuyoboke bisaba kuba ufite iturufu ufatisha abantu. Murabizi ko tumaze iminsi mu gihe cy'amatora y'abaperezida yego reka mbubwize ukuri. Hari kandi unigeze soma kuri WhatsApp numva ndasese kandi kanditswe n'umupasiteri yaranditse ngo nubwo yaba ari papa uri kwiyamamarizanya na perezida ko Paul Kagame ati papijwi yaribura ryanjye wowe ubirebye ugira ngo ni amashengo ubu impamvu atari amashengo aya matora yari yararangiye kera yarangijwe n'iturufu iturufu ya perezida ryari ibikorwa ibikorwa yakoze iyo n'iturufu niyo batirirwa bazenguruka muri kampanye zo kwiyamamaza yari yatowe n'iturufu rye hakiri kare vuga ngo iturufu vuga ngo iturufu Yes, ashimye cyane mu bintu byose umucuruzi kugira ngo abantu bamugurire abafite iturufu ituma abantu bamugurira abandi ntibabagurire wasanga iturufu ye ari ukongeza abakiriya ugasanga iturufu ye ari ugusekera abantu nugera mu kabari uzasanga kugira ngo abasinzi bajye mu kabari cyane bacunga ba bakobwa b'inzobe bakabambika utujipo tugeza umusinzi nubwo atamuteresha ariko akajya amureba gusa iyo ni iturufu y'abacuruzi bo mu kabari reka mvugane nawe rero haleluya imana nayo izi ubwenge yuko ibintu ushaka kugeraho ikeneye iturufu ngo ibigereho muri aho ikeneye iki kugira ngo itubone byayisabye gushora umwana wayo aba iturufu y'imana yesu ashimwe cyane vuga ngo iturufu yesu ashimwe ndashima Yesu ko nangiye umunsi ndi iturufu ariko murabona ntari iturufu ndi iturufu sasa uyu mukino ijambo iturufu ryaturutse ku mukino w'amakarita Yesu ashimwe ku mukino reka ngubwire ikintu cyose kizakunyura imbere uzagikuremo ubuhanuzi bwawe Yesu ashimwe ikintu cyose uzabona kuri iyi si uzajya ugikuramo isomo rifatika Yesu ashimwe reka mbereke rero ukuntu bigenda hanyuma tugire dusenge Imana ariko niba bikoroheye wambwirira uwo muntu mwicaranye ukamumbwirira ngo bon appétit Yesu ashimwe aya ni amakarita mwayabonye uyu mukino ikarita zigizwe n'umubare 36 yego iyo bagiye gushaka iturufu habanza igikorwa cyitwa gucanga yego bagacanga vuga ngo bagacanga iyo barimo bacanga iturufu urikata ashaka hera hera agahita yerekana ikaba ari iturufu dore ngize n'umugisha haje nganda tatu hari igihe ashatse akura munsi yego iyo abishatse akura hagati agatoranya iturufu ayikuyeho ashaka mbwirira umuntu mwicaranye ngo bene wanyu bose ni abarokore mumbariza icyo kibazo mbanze ngubwire agaciro kawe niyo mpamvu umuntu avuka mu bantu 10 bakaba abasinzi bakaba abajura we akavamo agahinduka umukozi w'imana ni iki cyabaye imana yaracanze irangije iratoranya igukuramo uyu mwanya twitayaha abandi bari mu kabare uyu mwanya twitayaha abandi bari mu busambanyi ariko twebwe lalapa latisiya imana yaragutoranije igukura ahantu uzi ko utagombaga kuva tubyumvire
yumvikane nayo ikiri mu makarita yari ikarita ngiyindi ariko ikurwamo irazanwa ishirwe iruhande mana wenda gushira iya ikarita imaze gukurwa mu yambi ihabwa agaciro ihabwa imbaraga ihabwa icyubahiro kurusha yandi makarita nakasenga ndatatu bivuga ngo ubwo itufu yitwa gasaraba muranyumva yitwa nde umva ubutware habwa itufu yitwa gasaraba ngize umugisha haje ngandatatu iyi ngandatatu mu mibare ntabwo ibarwa yitwa zeru ubundi tutarinze tujya kure mbarize umuntu muri kumwe ngo kera abagore barabarwaga mumbarize kera barabarwaga abagabo bafite ibirenge bihengamye bari bafite agaciro abagabo bagufi bari bafite agaciro kugira ngo ube umutambyi byagusabaga kuba uri umugabo wemye udafite inenge n'imwe ariko Yesu araza abyigizayo yihitiramo amaturu none muri iri teraniro tuyobowe n'umugore ariko uyishatse wayiha icyubahiro kuko ari mu gihe cya kera ndi wari kuzapfa ukandagiye n'aho wicaye iri inyuma bari kububakira ikizu hari inyuma muzajya mwumva uko abagabo basimbuka ndashima Yesu rero amina iyi turufu ihabwa agaciro kugera ku rwego ngandatatu ifata ikibwana kitari iturufu ikagisekura kugira ngo ikagisekura ikagihekenya iyi ngandatatu y'agasaraba ifite ubushobozi bwo guhekenya bwana n'igitike kandi bwana ibara cumi na rimwe mbwirire mwene so ngo niba uri iturufu ntugire ubwoba uretse kuba iturufu Dawidi na Goliyati bari kurwana tujya mu byanditse uretse kuba uri iturufu y'Imana Goliyati na Dawidi bari guhurira gira gutya uvuge ngo ndi iturufu y'Imana Imana igufite n'inyungu Imana igufite n'inyungu vuga ngo amina Yesu ashimwe ndashima Imana rero ngeze kuri ngandatatu reka nivugeho gato turakomeza mu kanya Yesu ashimwe Yesu ahabwa icyubahiro umbwirire umuntu muri kumwe ngo nushaka kuba uri ngandatatu ntugire ubwoba hari igihe mu muryango uba uri ngandatatu ari wowe utagira icyo utunze bene wanyu bose batunze za rumoroke ariko ufite Yesu ubu ntawe bagira hari umunsi bazaza kugushaka ati duhamagarire ya mana yawe kuko uri iturufu y'Imana Yesu ashimwe cyane ndashima Imana ifata iturufu ikayihesha agaciro nanjye nari ngandatatu mwira umuntu umwicaranye ngo uyu mugabo ari ngandatatu ukuri kw'Imana nari ngandatatu irene nari ngandatatu nigeze nambara ipataro y'igihumbi magana atatu ishati y'igihumbi magana atandatu nabiguriwe na korali aba bantu baje gushima Imana bacigatiye umwana bahise babinyibutsa ngura ingweto y'ibihumbi bibiri yari congo ndahagira urusuzugura nawe umva nyine ni congo ya bibiri yo mundi nduza muri bibiri y'ibihumbi bibiri nyikubitamo tujya kuririmba hitwa Inyamyumba turi mu modoka numva umwuka aramanutse ndizo ndi haleluya numva umwuka arambwiye ngo shime ndabona bidashima Imana kuva naraho ni ubwa mbere nambaye umwenda uhenze muri iyi minsi nakoze imibare usanga icyo kintu cyari kinyujuje umwuka wera ni imyenda y'ibihumbi umunani kuva hasi kugera hejuru bigeze sira ntabirimo bibiri igihumbi magana atatu igihumbi magana atandatu umunani birimo tu nabirimo n'agasengero utundi murabyumva vuga ngo umunani icyo gihe ntuye tubwizanye ukuri sinari ngandatatu
Umbukibagira ko narindi nganda tatu. Uretse izo ngweto nari niguri. Iyo myenda yari ni forome korari yanguri. Barakoteje bageze kuri ile naturiya ntiyabona yayibuze tumugurire. Barayingurira. Maze mbambyaye umwana wa mbere. Yego. Nza gushima Imana mfashe umwana. Chaki kintu ndi bwambare gisobanutse ndakibura. Mbangu bisemo ni forome ya wandi. Ubwo baririmbyi barabyumva se. Ndugu yangu narahagaze navuga ngo bari Imana icyubahiro. Abakristo bose bakayigisa. Korari nzi ko yangu iyi ni forome ikajya mu mubiri. Batangira kwandikira nati inama yihuse, inama yihuse. Baburiya ibintu byo kubika iniforome mu rusengero byaturutse kuri njyewe. Baravuga ngo uhere uyu munsi dushyizeho ibwiriza n'itegeko ntawemerewe gucyura iniforome. Ariko ndashima Yesu iyo uri turufu y'Imana. Nawe urebesha amaso kubona mu Rwanda wambaye bene iyi kostimu biragoye. Kandi ni ukuri kw'Imana biragoye. Umva mufite amafaranga ariko biragoye. Kuko impamvu bigoye iyi ntabwo ari inyarwanda. Bazizanye ari ebyiri gusa. Ni ukuri kwisumba byose. Yesu ashimwe. Vuga ngo iturufu. Mba ndakugendeye rero. Ndimo ndavuga ukuntu nari inganda tatu. Ariko muri iyi minsi ndimo ndahekenya ibibwana. Nakoze mariage mu gitondo mu materaniro ya niba ture yo kuwa kabiri. Vuga ngo mu gitondo mberekezwa n'abantu batandatu. Ubwo batandatu ndabwo ari garisodonere cyangwa fiyodonere cyangwa pare cyangwa marene. Ubukwe bwanjye ndibugira marene. Ubukwe bwanjye ndibugira pare. Ubukwe bwanjye ndibugira ifoto. Ubukwe bwanjye ndibugira video. Bwabaye mu gitondo saa kumi n'ebyiri za mu gitondo. Ndashima Imana nagize ubukwe bw'umwihariko. Ubukwe bwanjye bwahinduye nibature nibaturira hagarara irena rasezerana. Kuko ubukwe bugomba kubahwa n'abantu bwegezayo nibature. Ariko nzi ko ndi umuntu ukomeye ntangiye no kubyumva buryo. Baradusezeranije rero bagera ku rwego rwo kuvuga ngo abageni bazana imbeta. Nsanga nta mbeta mfite. Kandi ubwo icyo gihe imbeta yari nkwiriye yaguraga igiceri cya sengani zimwe zikorwa muri gereza. Nsanga ntayo mfite. Baravuga ati aha ntabwo tuhasimbuka. Umuntu ufite imbeta adutize. Aha hantu bahasezeranire. Imbeta barayizana. Baba barayibara mbega mba ndayambaye. Vuga ngo ndayambara. Ndashima Imana ndacyayambaye. Ndacyageze gute? Urakoze cyane. Hari abambaye za zahabu ubu munsi bazikuyemo habaye devolusi. Ariko njyewe ndacyayambaye ya sengani ndacyo bitwaje. Tuba turasezeranye ndi uko abantu batazatandukana imbeta nayo idatandukanye nuko bimeze. Ndashima Imana koko yaduhuje ng'imbeta byenda atandukaniro turacyari bamwe. Imana ishimwe. Ngo baherekeze abageni rero. Igikorwa cy'abapasiteri murakizi ndabwo aribyo mbigisha bashinzwe kukugeza ku muryango. Byara ngombwa bakajya muri resebusiyo ariko amabwiriza ni ukukugeza ku mu bakakugeza ku muryango ati bashyitsi rero bageni bacu mugende amahoro. Abantu baravuga ati zaba bageni baragaye mu rugo bonyine. Haba havuyemo abantu batandatu duturanye batugenda inyuma. Tugeze mu rugo umwe aragenda ajya kugura isukari. Icyo gihe inusu y'isukari yaguraga amafaranga 150. Undi aragenda afata irindi 150 agura umugati bitaga Boris. Bateka icyayi cya mukaru bashyira abageni ku meza. Abageni turahekenya, abaherekeza turahekenya, buri wese icyayi n'umugati, icyayi n'umugati, icyayi n'umugati. Ndashima Imana mu bukwe bwanjye ndawutarariye ndawutaranyoye. Wowe wabukoresheje miliyoni ariko abana bashungereye ntacyo babonye. Njye rero ntabashungereye. Twari batandatu muri salo y'iwanjye turarya turanywa
power. Nimi noto ya ingishize ngarekanga soo Yesu ashimwe ariko ndashimira Imana icyo gihe nari nganda tatu ariko yiturufu kuko icyo gihe nari ngicuzura umwuka wera nari ngifite amavuta y'Imana Yesu ashimwe muri korali bajya kuririmba bakavuga ngirene ni wiri butubwiririse Yesu ahabwe icyubahiro ndagira ngo mvugane namwe nihuse amina Yesu ashimwe twabonye ko iturufu ari gasaraba muranyumvishe iyi karita yitwa gasaraba yatoranijwe amen ikarita zigira ibyiciro bine ibyo bine ni ibihe ni ukuvuga ngo iyi niba yitwa nganda tatu hari izindi nganda tatu zisigaye ariko zitari amaturufu nganda tatu ya karo nganda tatu y'umutima nganda tatu y'igipiki aho murahumvishe niba ari bwana hari bwana ya karo hari y'igipiki bivuga ngo nenye enye enye ariko muri buri bwoko bw'ikici haba hari imiturufu bivuga iki iyi Imana ni umukozi w'umuhanga mu banyabwenge Imana ifite imiturufu mu baswa Imana ifite imiturufu mu bagore ifite imiturufu mu bakobwa ifite imiturufu buri handu hose kugeza uyu munsi Imana ihafite Yesu ashimwe amen amen Yesu ashimwe iminota yanjye kiri gushira amaturufu ararutana muranyumvishe amaturufu agira gute ahandi ubwami hagaze yiturufu seti ndabwo ijyayo iravuga ati nyakubahwa fande agatuti nakawe Yesu ashimwe ndi murakunda bicaye hariya ndagira ngo mwarimu hari ibintu yakora hari n'ibyo atemerewe gukora kubera uri umwicaye iruhande kubera iki amaturufu aragira gute reka mbabwire kandi amaturufu arubaha ariko reka mbabwire igitangaje nubwo arutana ahandi ubwami hagaze wayinika bitahajya ahandi ubwana yagiye ku rugamba seti kabitajyayo yego ariko byose bihuriye ku kimenyetso kibigaragaza ko ari iturufu bivuga iki iturufu yitwa gasaraba yego umva icyo biri buhurireho birahurira kwaka kamenyetso kitwa gasaraba bivuga ngo byose biba bifite imbaraga ariko ikintu kibiha imbaraga ni kimwe ni gasaraba bivuga iki turemera ko dufite abayobozi badukuriye kandi mu mwuka jya wemera ko hari umuntu ukurusha nutabyemera ntabwo uzakura ukwiye kwemera ko hari ufite icyo akurusha Yesu ashimwe cyane ariko uhereye ku muntu uri kwigira umubatizo ukazamuka ukagera ku mukristo ukagera ku muririmbyi ukava kuri perezida wa korari ukajya ku pasiteri ukajya ku mushumba twese duhujwe n'ikimenyetso kiduhindura iturufu cyitwa umwuka wera haleluya icyo wakora cyose cyaguhindura iturufu ni umwuka wera twahawe ibi bivugikire iturufu ryo muri amerika iryahehe iry'imasoro iryo mu gatenga twese duhuriye ku mwuka wera mana ishimwe cyane haleluya Yesu ahabwe icyubahiro reka tuvuge ijambo riryoshye hanyuma dusoze ibyo ndavuze mwuka wera bibigishe ku iturufu kandi ntacyo bitwaye tugize n'umugisha ibisigaye naza kubivuga kuko iminota yacu irimo irashira icyubahiro ni kibi cy'Imana isumba byose Yesu wacu nashimwe kamvuga kakandu karandyoheye mbwira umuntu muri kumwe ngo bamaso
mwikarita tugiye gusenga n'Imana. Yesu ashimwe. Iyo barimo bakina, reka mbugire ijambo, bari gukina wa babiri cyangwa se niyo babiri batandatu ndashibaza, habamo tekinike yo gukinana ubwenge. Nubuhe bwenge bakina? Arakugendera agafata ituturufu akadushira hano inyuma, nono agafata ikarita itari iturufu akazerekana. Wajya kumukopera ntibirirwa hisha. Nono ugakopera ati ikikumbi nda agaturufu ndimo mbona afite. Yesu ashimwe. Kuko muri uyu mukino abawukina bakina babara amaturufu, akagenda acunga ngo arebe kari bumenye iturufu ufite, ashaka ikiri buyirangize. Niko n'Imana na Satani bahanganye. Shitani abarimo acungana n'iturufu ngo ayisekure. Niyo mpamvu uhura n'intambara abandi badahura nazo, ugahura n'ibigeragezo abandi badahura nabyo. Shitani ni wowe arimo arwanya, kuko yabanjije kumenya kuri iturufu y'Imana. Nono mu mukino rero Imana nayo yiga tekinike yo guhisha iturufu. Mu yandi magambo, iturufu irarindwa. Yesu ashimwe. Kubera iki? Ni iyihe mpamvu ituma Imana irinda iturufu? Ni uko Imana iyifitemo inyungu. Iyifitemo inshuti y'Imana, mukozi w'Imana waje kuri uyu munsi. Iyi Imana igufitemo inyungu, irakurinda. Satani arahaguruka Imana ikakurwanaho, abarozi bagahaguruka Imana ikakurwanaho, amagambo agahaguruka Imana ikakurwanaho. Kubera iki? Igufitemo inyungu. Irabizi ko ejo izagukoresha, irabizi ko ejo bundi izagukura mu musaruro. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo Imana ishobora kukureka mu gihe uri umukozi wayo, mu gihe hari icyo ukorera Imana mu nzu y'Imana. Ntabwo Imana yagutanga uvuge ngo amina. Ibindi bavuga niko kuri kuzuye. Ntabwo Imana yagutanga mu maboko ya Satani igufitemo inyungu. Ifite inshingano zo kuguproteja, ifite inshingano zo kukurinda. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Munyemerere tujye gusenga n'Imana. Yesu ashimwe. Uyu munsi wowe waje uyu munsi, haleluya, utahana ijambo rivuga ngo uri iturufu y'Imana. Ariko wowe Imana yatoranyije, wowe Imana yahamagaye, ikagukura mu bandi, ikagushyiraho umwuka wayo, ikakwambika imbaraga zayo, uri iturufu y'Imana. Iminota yagiye, nari kubabwira uburyo iturufu isigaye mu mukino ihabwa agaciro kurusha iyavuye mu mukino, ariko ntacyo bitwaye. Aha tugeze harahagije, tumva umwuka w'Imana nyemeza kutwiza ibintu bizima. Yesu ashimwe. Tutaragera aho rero ngo dusoze, ndagira ngo mbabaze twebwe twicaye aha. Yesu ashimwe. Unyemerere umbarize umuntu mwicaranye ndacyaha kirimo, mumbarize ngo koko uri iturufu y'Imana? Kimubaze, mumbarize neza koko tubwizanye ukuri, uri iturufu y'Imana? Imana igufitemo inyungu? Waritabye yaragutoranije uraza cyangwa ntabwo uraza? Uyu munsi rero ufite umugisha, uyu munsi ufite amahirwe yo guhinduka iturufu y'Imana. Yesu ashimwe cyane. Mu magana menshi y'abanyabyaha yadutoranijemo kugira ngo atuhindure inshuti. Uri muri iri teraniro ry'abera ukabizi kuba utaraba iturufu. Mu yandi magambo, utarakizwa ngo wakire Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Tuguhaye amahirwe abantu benshi badapfa kubona muri iki gihe, ntabwo byoroshye. Uhaguruke wakire Yesu, uvuge ngo uyu munsi nakiriye Yesu ampere umwami n'umukiza, ampindure iturufu izamugirira umumaro ejo n'ejo bundi. Uhaguruke niba uhari. Yesu ashimwe. Narisabye ngo umuntu utarakizwa ushaka kwakira Yesu ahaguruke,
tumusengere imana yakire yesu ahabwe imbaraga z'imana ahabwe uburinzi bw'imana atangira kurera imana imana iduhana umugisha icyo kinyarwanda mvuze kirumvikana yesu ashimwe ntawari turasenga aboneka turasenga niwo musaruro w'ubutumwa bwiza nuko abantu bahindukira bagafata icyemezo bagakurikira yesu mwakomeye imana amaji kuriri y'umwuhagaze umuntu umwe yigeze ajya kubwiriza ahamagaye abantu bo kwihana hahaguruka umuntu aravuga ati imana nijoro naraye ngusenga ariko imana izi imibare wa muntu umwe wakijijwe uyu munsi afite itorero riyoboye abantu 30,000 umwe wahaguruka ahaguruka ari nganda 3 imana ikamukoresha ibirenze ibyo bwana yakora bwana yavuye mu mukino uriya umuhagurutse ndacyo reka twongere dukomere imana amashyi atambuka aze bamusenge ariko nawe uri muri iri teraniro uri aha hantu imbere y'imana yesu ashimwe nawe wahaguruka uzi neza kutarakizwa ukakira yesu aya mahirwe ukayacyura ugatunga yesu muri wowe yesu akakuremera igitangazo akakubera umwami akakubera umukiza yesu ashimwe nta wundi uhagurutse akanya kawarasa umugisha wawe aruyu ugahaguruka shitani yikosha shitani arabizi ko ejo azarimbuka shitani arabizi ko ejo wundi azapfa arashaka abazarimbukana nawe urarinda ujya kurimbukana na shitani ni mwene wanyu urarimbukana na shitani ni so wanyu waza ukiyakirira yesu ukandikwa mu kitabo cy'abana b'imana b'abaririmbyi baririmbye mu gitondo kimwe tuzataha impande ikazavuga ugatahana n'abera b'imana umwanzuro ni uwawe ni wowe ukeneye kirisito kugira ngo yesu akugirire neza reka duhereze pasiteri bakora inshingano zabo imana ibahereze reka dusenge imana imana data wa twese wo mu ijuru turagushimira kuko ijambo ryawe wahamije yuko uzajya urituma mu isi kandi igasoza umurimo waritumye twaryumvise kandi tubaryumviye bana bawe bafashe umwanzuro baciye bugufi imbere yawe kabaraho bushyirwa hejuru natwe turabingingiye ngo ubababarire icumuro byose bagucumuye ibyo babayemo bitakunejeje ubibabarire kandi ubabarire kujijwa kose bagiye bajijwa n'izina rya yesu turabasabiye ngo ubwiza bwawe bubabeho turabasabiye ngo mucyo wawe ubavire kuko izuba rizira amahanga rero uyu munsi wa none ngo bakiriye kirisito muri bo turinginze ngo ubarinde gusubira inyuma n'izina rya yesu bari imbaraga zinesha ibyaha bari imbaraga zibaha gukomera no ku munsi mubi bagiye batsinda uburiganya bwa satani urakoze imana kubagiriye neza ukawanditse mu gitabo cy'ubugingo ubwo impande izabwa bazayumve bw'abera bazatahana nabo bazabona ibyicaro mu bwami bw'ijuru kuko bakire kirisito mu bugingo bwabo urakoze kubabare byose ibyo bakoze tubisabye imana data wa twese mu izina rya yesu amen imana ibahe umugisha yesu wacu nashimwe tugiye gusenga dusengera iteraniro kuko twahawe umugisha wo guhagarara imbere yanyu yesu nashimwe abantu tugiye gusengera ni abantu bari muri iki cyiciro navuze akantu gakomeye ndavuga ngo iturufu yavuye mu mukino irutwa n'iturufu isigaye mu mukino yesu ashimwe birashoboka kuba uri muri iri teraniro warakiye kirisito waramwemeye mu migendere yawe ariko ukaba hari icyagusubije inyuma hakaba hari icyagucogoje utagihagaze uko wahamagawe umeze ndakubwira abantu ngo mu nzu y'imana ni mu igaraje niho dutunganyirizwa abanyembaraga bakongera abacitse ndetse bagahabwa imbaraga abacogoye imana ikabashoboza
uramutse uri muri iteraniro wiyizi wisobanukiwe ko wacitse indege wacogoye wahaguruka tukagusengera uwo ni umugisha wawe ayo ni amahirwe yawe hawe uhaguruke tugusenge Yesu nashimwe Mana iguha umugisha ashaka gusengera bacitse indege bana babantu tugira ingeso yo kwihagararaho ntiwihagarareho urabizi ko mu mwuka utagihagazaho wari uhagaze urabizi ko utakimeze uko wahamagawe umeze uhaguruke tugusengere Imana ubwo icyo cyiciro kimaze kuvuga kuko ndashaka ngo umuntu ataza kubyitiranya najya gusengera abanyembaraga ab'Imana igiye kongera imbaraga ukajijishirizamo kuko icyo Imana ishaka nuko wemera kuri umunyandege nge yarangiza ikakwambika imbaraga tumaze kuvuga abo bantu umuntu ufite uburwayi ahaguruke tumusengere murahaguruka ndabisengera hamwe hanyuma Imana yiyubahishe ibiri atubwira ngo guterana kwabera Imana yaramanuka giye kukora ibitangaza igakiza jambo rambwira ngo yohereza ijambo ryayo rikabiyagisha Imana ishimwe umuntu wese uri muri iri teraniro afite ikigeragezo kimugoye dufite Imana ifite imbaraga twavuze ngo Imana irinde itufu duhamagara uburinzi bw'Imana ku buzima bwawe Imana ikugotesha umwuka wayo ikugotesha imbaraga zayo Mana data wa twese Imana umurengezi wacu mbagaze imbere y'ubwoko bwawe nkanjye washimye ko mbagarara mvugana n'ubwoko bwawe mu ijambo ryawe nyemerera sengere iriteraniro ndavuze ngo unyemerere abacitse intege ubongerere imbaraga abatibashishije ni wowe babashisha ijambo ryawe ryarambwiye ngo nidusubire inyuma ngo twakisubiramo tukagaruka abari wowe tugarukira ndasenze kugira ngo aba bantu bawe abari wowe bagarukiye wongere ubakire mwana w'ikirara yararutse ariko agarutse umutegera ibiganza mwambika umwambaro wera uramubagishiriza ndamusengeye Imana buri muntu wese wacitse inyuma yawe aho bageraga hose aho bakoreye hose wakizaga abarwayi sengeye abarwayi ngo ikiganza cyawe kibakoreho sengeye abafite ibibazo uri Imana itabara uri Imana isubiza ibyo bakoreye kwa Mariya na Marita naha wabihakorera ibyari byananiranye ibyari byarangiye wabirema bikabaho ugatanga n'imahirwe ukarema ibintu bitashoboka Mana nyemerera abantu bakiri igitangaza kivuye mu kuboko kwawe ijambo ryawe nirireme ijambo ryawe niribihindure bakire kugira neza kwawe ni mu izina rya Kristo Yesu amen Imana ibahereze umugisha